iki kintu cyarancanze ariko hari ikintu kimwe njya ntekereza buriya satani ni umuswa ariko ntabwo ari cyane hari ibintu bike yajya yibeshyaho ariko nanone hari agace k'ubuhanga gatoya agira ni umuswa ariko si cyane akora nk'ukuntu sidikora satani ngo ari kumanuka ava mu ijuru yaciye umurongo utambika mu kirere sinzi niba muri kuwubona mu kirere uwo murongo murimo murawureba nuko nanjye njya ndeba zayikweta ngo zica muri Uganda kandi ntaziri hanyuma satani aca uwo murongo mu kirere ntabwo mbabeshya yarawuciye ndifuza ko mureba nuko tubona zayikweta ziba yose muri Uganda kandi ngicaye ariko turabizi ko ngo ari hinyuma hanyuma satani uwo murongo yarawuciye muzasome Daniel asenga yatangiye ku itariki ya mbere igisubizo kimanuka ku itariki ya mbere cyamugezeho ku itariki ya 21 hashize iminsi 21 asenga izo mbaraga satani yaragiye azikeriya mu kirere aho kupita umurongo utambitse ku buryo washyize urukuta rukomeye hagati y'abantu n'Imana uretse Imana yarurengaga ikaza kuvugisha abantu nta muntu warurengaga agasanga Imana yego ariko twabyigishijwe ku mugoroba ko Imana yari yarapuraninze kera ndetse kera cyane uburyo iziyunga n'umwana w'umuntu icyakora hariho uburyo bw'agateganyo cyangwa bw'inzibacyuho bwo gutamba ibitambo ariko ibyo nta na kimwe byashoboye hanyuma muri wa murongo utambitse sinzi niba mukiri kubona nk'uko mwatangiye mureba muracyawureba mu kirere Imana data wa twese yarebye umuntu irangije imanuriramo umwana wayo arazi ibyari mayinazi bibiki plus amen amen kumurikira hataza kugira abantu basinzira hari story imwe ngo y'umupasiteri wagiye mu ijuru n'umushoferi nawe ajya mu ijuru Imana igiye kubahemba ngo imidari umushoferi muha uwa zahabu yego umupasiteri muha uwa silver murabizi ko silver irushwa agaciro na zahabu pasiteri ararekarama pasiteri yitera hejuru ati ibi ni ibiki ko nari pasiteri uyagatwara imodoka gutahembwe kundusha Imana yabwira iti rero wowe wajyaga ufasha abantu wajyaga ubwiriza abantu bagasinzira wajya gusinziriza abantu ariko uyu we yajyaga bakangura bagasenga ngo yajyaga atwara imodoka cyane ku rwego n'utazi Yesu bajyaga gukata ikorosi akavuga ati ngana Imana we tabaraho kabyaraho Abaheburayo igice cya 11 turasoma umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3 dusimbuke dusoma umurongo 31 Abaheburayo igice cya 11 kwizera icyo ari cyo ibyitegererezo by'abizera nyakuri umurongo wa mbere kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara umurongo wa 31 kwizera niko kwatumye marayika Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana kuko yakiranye abatasi amahoro reka dusubire mu murongo kwizera niko kwatumye marayika Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana kuko yakiranye abatasi amahoro mwakire neza ijambo ry'Imana reka twongere dusenga akanya gatoya kubwira ijambo ry'Imana turagushimiye mwami Imana yacu uri mwiza n'ukuri niwe waturemye abaraha twese niwe waturemye turi abawe tukaba ndetse n'intama zo mu cyanya cyawe uzi ibyo dukeneye iby'imitima yacu cyane n'iby'imibiri nabyo urabizi izina ryawe nirihimbazwe turagushimiye ko aka kanya ko kumva ijambo ryawe ukatwinjijemo izina ryawe nirihimbazwe hari ibiremereye imitima yacu tumaze gusengera mu kanya hari ibituremereye mu buryo butandukanye tumaze gusengera turakwinginze muri aka kanya ngo ugire icyo ubikoraho natwe twumva ijambo ryawe ngwino uvugane natwe ngwino duhugure mu izina rya Yesu amen Yesu ashimwe haleluya amen haleluya haleluya amen dusuhuzanye gutya twese haleluya amen haleluya amen nitwa Mutabazi Godfrey niga mu wa 3 irrigation and drainage uyu munsi Imana yampaye amahirwe kimwe namwe yo kuza muri iri teraniro none higerekaho nanone ka promotion kayo ko kuganira namwe ijambo ry'Imana Imana yo mwihimbaza amen aka kanya rero tugiye kumara kose k'iminota itari myinshi ariko itari na mikeya tugiye
tugiye kukamara tuvuga ibintu byinshi ariko bikubiye mu nteruro imwe ivuga ngo kwizera Yesu kurarokora. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ze kumurikira hataza kugira abantu basinzira. Hari story imwe ngo y'umupasiteri wagiye mu ijuru n'umushoferi nawe ajya mu ijuru. Imana igiye kubahemba ngo imidari, umushoferi muha uwa zahabu, yego umupasiteri muha uwa silver. Murabizi ko silver irushwa agaciro na zahabu. Pasiteri ararekarama, pasiteri yitera hejuru ati ibi ni ibiki ko nari pasiteri uyagatwara imodoka gutahembwe kundusha. Imana yabwira iti rero wowe wajyaga ufasha abantu, wajyaga ubwiriza abantu bagasinzira, wajya gusinziriza abantu, ariko uyu we yajyaga bakangura bagasenga. Ngo yajyaga atwara imodoka cyane ku rwego n'utazi Yesu bajyaga gukata ikorosa akavuga ati ngana Imana we tabaraho kabyaraho. Nuko rero ndabinginze rero tuze kujyanirana neza. Amen. Tuze gusoza nibura twese dutwaye iki kintu ko kwizera Yesu kurokora. Yesu ashimwe. Ntabwo byakunda ko wafata mu mutwe ibintu byinshi dushobora kuvuga, ariko nibura umuntu wasize muri ghetto cyane hostel cyangwa n'undi mwahura ashaka kukubaza ati ariko ko wagiye gusenga ni icyo urusha, ushaka kumubwira ati aka kanya nzi neza ko kwizera Yesu kurokora. Haleluya. Haleluya. Mbere yo kwinjira muri iri jambo rero dusomye mu Baheburayo 11 mu nkonde tuvuge nanone undi murongo uri muri Yohana igice cya 20 umurongo wa 33 na 31. Yohana igice cya 20 umurongo wa 33 na 31. Abantu batari bagerayo mwihangane tubasomere. Hariho n'ibindi bimenyetso byinshi Yesu yakoreye imbere y'abigishwa bitanditswe muri iki gitabo, ariko ibi byandikiwe kugira ngo mwizere yuko Yesu ari Kristo umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwa ubugingo mu izina rye. Amen. Mbere yuko twinjira muri ibi hari ibintu byinshi bidefinisa ijambo ry'Imana. Yesu yigeze kubwira abantu ati none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ijambo rya Yesu rireza. Haleluya. Haleluya. Kandi tujya tunasirimba tukavuga ngo ijambo rye rirarema. Siko tujya tubivuga ijambo ry'Imana rero. Ibyo nabyo rirabikora. Ariko aka kanya mu nkundire turebe uyu murongo. Yohana yavuze ngo ibi bintu byose nanditse mu bice 29 bibanza, hari n'ibindi byinshi Yesu yakoze ntanditsemo hano. Atari ibi ngibi byanditswe nta yindi mpamvu, nta yindi ntego. Mission ni imwe gusa, no kugira ngo nimubyumva nimubimenya mwizere Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kandi nimumara kwizera ntabwo bizaba bigiye hakadomo, muzahita muherwa ubugingo muri we. Amen. Kwizera Yesu kurarokora. Nta kindi ijambo ry'Imana rimaze, nta kindi ubuhuguro bw'Imana bumaze, nta yindi ntego iyi Bibiliya ibereyeho. Oya, ni ukugira ngo twizere Yesu Kristo umwana w'Imana. Kandi nitumara kumwizera ndabizi neza n'uwabimbaza nabisubiramo, nitumara kumwizera tuzaherwa ubugingo muri we. Twese tuvuge ngo amen. Amen. Imana ibaho umugisha cyane. Kwizera Yesu rero kurarokora. Twabisomye mu Baheburayo igice cya 11. Ndagira ngo mbanze mbabwire akantu kancanze. Ni uburyo kwizera kutajya gusobanuka muri twebwe. Aka kanya umuntu umaze imyaka nk'itanu akijijwe cyangwa 2 cyangwa 1 cyangwa 10 ashobora kuba nibura afite abigisha cyangwa ababwiriza ubutumwa nka 5 banyuze imbere ye bavuga topic yo kwizera nanjye ni nka 7, ubwo wenda wabona harimo n'abandi ntibuka neza, cyangwa nk'icumi. Kwizera bikavugwa bikigishwa, ariko ugasanga ntabwo biraza neza, ntabwo turabikura ngo tubishyikire. Iki kintu cyarancanze, ariko hari ikintu kimwe njya ntekereza. Buriya Satani ni umuswa ariko ntabwo ari cyane. Hari ibintu bike yagiye yibeshyaho, ariko nanone hari agace k'ubuhanga gatoya agira. Ni umuswa ariko si cyane. Akora nk'ukuntu sidikora. Niba tubyibuka muri biology ukuntu twabyize, ukuntu agakoko ka sida iyo kinjiye mu mubiri gafata abasirikare b'umubiri. Murabizi abasirikare b'umubiri habamo amoko menshi, sibyo? Habamo bati n'abandi nanjye simbyibuka neza, ariko habamo abakomeye n'aboroheje gake n'aboroheje cyane n'abakiya cyane, sibyo? Ni nk'uko mu Rwanda tugira abasirikare bakomeye, tukagiramo n'abapolisi n'abadaso n'irondo ry'umwuga, sibyo? Siko se mu Rwanda bimeze? No mu mubiri w'umuntu niko bimeze. Amufuba tugiye mu bitabo nabikwereka. Satani rero nawe nibashije
impamvu kwizera kutajya gusobanuka neza, impamvu gusa no guhishwe amaso yacu, kandi aricyo kintu kirime nuko nyine Satani atari umuswa. Satani yarashe ahantu h'ingenzi, agakoko kasigiye kageze mu mubiri ntabwo gahera ku irondo ry'umwuga cyangwa n'abadaso, oya gakubita babandi bo hejuru ku buryo abo hasi nabo bahita bibwiriza. Siko bigenda se? Icyo kimenyetso umwami yarakiduhaye n'ubu muranyibuka. Kariya gakoko kasidaga gakubita abasirikare bakomeye, abo hasi bakibwiriza bagahunga, babona abakuru babo batsinzwe n'abandi bakijyana. Na Satani rero njya mbona ari icyo kintu yakoze, yakubise ahantu habanza h'ingenzi ku buryo iby'inyuma byose bihita bibaze. Umuntu atizeye ntibikunda. Twavuze ngo icyatumye abakera bahamywa neza nuko kwizera bari bagufite. Bari abantu bose tujya tubona bakomeye, tukabona n'abantu bahambaye ibyo bakoze ntitwabyigezaho, nuko bari bafite iki? Kwizera. Kandi kwizera niko guha imbaraga umuntu. Twakabaye twabisomye nuko twabisimbutse kubera umwanya. Kwizera niko kwatumye Nowa yubaka inkuge, kwizera kwatumye Abeli atanga ituro riyashimwe, n'ibindi. Bango kwizera niyo sosi y'imbaraga, niyo soko y'imbaraga, niryo tangiriro ry'ibintu byose. Impamvu rero kutajya gusobanuka cyane ku bantu, nyeka ko Satani nyine yakubise ari ingenzi n'iby'inyuma bikajyaniramo. Ariko mu nkundira kakari umwami Imana yacu iraduhugura, nanjye irampugura, igiye kutumenyesha uburyo kwizera birokora. Amen. Twaraye twize se ko Yesu n'Imana banganye, ntitwabyize mu giterane, kandi tuzi Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera ni Imana imwe, zinganya ubushobozi, kandi aho umwari nunda bahari Imana ishimwe. Kwizera Yesu rero kurarokora. Uku kwizera kwananiranye rero cyangwa se kwananiye abantu kukumva ni iki? Twabisomye ku murongo wa mbere, twavuze ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Iki kinyarwanda nacyo gisa n'igikomeyemo, dore ko n'ikinyarwanda tutakicyumva neza, ariko gisa n'igikomeyemo. Reka tugende rimwe kuri rimwe. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Mu nkundira aho hantu harimo ibyiringirwa, twese tuzi neza yuko Yesu ari byose. Amen. Kwizera ni ukumenya ko wenda ushobora, reka dufate urugero batanze mu nsanga, isi cyangwa se ubutaka bwaremwe bukuwe mu mazi. Amen. Imana yabanje kurema amazi, mu itangiriro niko biri, irangije itandukanya ubutaka n'inyanja, iteraniro ry'amazi ryita inyanja, ahumutse hita ubutaka. Kwizera niko kutumenyesha ibyo ngibyo. Kwizera rero ni ukumenya ikintu icyo ari cyo cyose ushobora kwizera, kandi abantu twese hano turizera. Ubu nizera ko Amerika ibaho, kandi sindagerayo. Nizera ko n'ibindi bintu byose ntabona bibaho, kubera yuko abantu bampaye proof zifatika. Ndavuga ariko biriya bintu koko nibyo, ntabwo baba babeshye. Kwizera rero ni ukumenya ibyo bintu byose ushobora kwizera, ni ukumenya ibyo bintu ugashobora kwizera ko ejo uzarya, kandi wenda uyu munsi n'ibyo kurya uyu munsi ntabyo ufite. Ukizera ko uzaba umuntu ukomeye, kandi uri kwiga ufite n'ibiteke nka bibiri. Kwizera ni ukumenya ibyo bintu byose ushobora kwizera udashidikanya. Haleluya. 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 Udashidikanya ko bitazaba. Uri shuwa nyine 100% ko ibyo bintu bizabaho. Amen. Haleluya. None ibyo bintu byose tuvuze tugiye kubikuramo byose. Ibyo tuvuze ni ibyiringiro, ni ibyo bintu dushobora kwizera. Tubikuramo byose dushyiramo umuntu umwe, kuko muri we harimo ibintu byose, umuntu witwa Yesu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bagire dusuhuzanye gutya. Haleluya. Kwizera ni ukumenya Yesu udashidikanya. Haleluya. Haleluya. Ibi bintu niko kuri kw'ijambo ry'Imana. Kwizera ni ukumenya Yesu udashidikanya yuko ibyo atanga byose bitanga. Ababarira ibyaha, atanga amahoro, atanga ubugingo, atanga n'ibindi bintu byose biba muri we. Haleluya. Kwizera Yesu kwizera ni ukumenya rwose Yesu utamushidikanyaho habe na gake, ko atanga ubugingo, ko ababarira ibyaha, ko agira abantu bazima, ko ahindura amateka, n'ibindi. Yesu wacu ahabwa icyubahiro cyane. Kwizera tutajya twumva n'ibyo, ni ukumenya, ni ukubashuwa, ukabika Yesu muri wowe, ko akora ibintu byose utajya ushidikanya habe na gakeya. Amen. Haleluya. Haleluya. Muri umuntu wizeye Yesu neza agira ukuntu asenga bitandukanye n'abatizera. Muzabisome muri Mateyo 14. Hari icyagiye Abisirayeli
abigishwa ba Yesu bari bari mu nyanja, umuraba ugakurikira hirya n'ibumoso n'iburyo n'ibumoso, bakabona barapfuye. Ntabwo bahamagaye Yesu bamubwira bati ngwino cyahiye imiraba n'ibindi, oya, bamubwiye bati turapfuye turashize. Wowe nta n'icyo bikubwiye kuba tugiye gupfa. Nuko nguko abantu batizeye Yesu neza, cyangwa se batamenye ibyiringirwa neza, batamenye Yesu neza ko ari ukuraho ibyo byose, nuko basenga. Ariko aka kanya kwizera tugucyure rwose, nuko ubashuwa neza ukamenya Yesu neza utamushidikanyaho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwizera no kumenya Yesu utamushidikanyaho habe na gakeya rwose. Kandi kwizera twabisomye hano mu Baheburayo 11, twavuze ngo icyatumye abakera bahanwa neza nuko bari bagufite ibyo tubona byose. Uwanditse uru rwandiko nubwo atazwi neza, ariko reka tumwumve. Yaravuze ngo twizera ko isi yakuwe mu mazi, twizera ko ijambo ari ryo ryaremye byose. Ati kwizera niko kutumenyesha ibyo ngibyo. Twabisomye ku murongo wa 3 ko kwizera ariko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana n'ibindi, kukanatumenyesha yuko ibiboneka byavuye mu bitaboneka. Yesu ashimwe. Haleluya. Kwizera niyo definisiyo, n'uwo mumaro wayo. Tunibuke neza ko icyatumye abantu ba kera bahamywa neza ari uko bari bafite uko kwizera. Yesu ashimwe cyane. Twasomye umurongo wa 31 wavuze ngo kwizera 31, kwizera niko kwatumye marayika Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana, kuko yakiranye abatasi amahoro. Turi kuri topic ivuga ngo kwizera Yesu kurarokora. Nizere ko mutabyibagiwe. Kwizera Yesu rero mu nkundi twirebera umuntu umwe witwa Rahabu wari utuye Yeriko. Kwizera niko konyine kwatumye atarimburanwa n'abantu bahari ahantu hitwa Yeriko. Yesu ashimwe cyane. Twakabaye twatoranijemo abandi bantu, nakabaye narebye nka Nowa cyangwa Beri cyangwa Enoke cyangwa Aburahamu cyangwa Gidiyoni, bavugamo abantu nka 15 bagenda bavuga bati kwizera niko kwatumye gutya na gutya. Ariko iyo urebye abo bose hari ukuntu bari bageragejemo gakeya, sibyo? Nka Aburahamu ngo yizeye Imana ibimuhaniriza no gukiranuka, Itangiriro 15 umurongo wa 6. N'abandi na Nowa, Imana yarebye isi yangiritse irangije ibonamo umukiranutsi witwa Nowa. Ba Enoke bagendanye n'Imana imyaka 300 ku buryo Imana imuhamya ikavuga uti turagendana umunsi ku wundi. N'Ababeli batekereje gutanga ituro, n'abandi n'abagidiyoni bahaza amagara yabo bajya kurwanira ubwoko bwabo. Mbese bari abantu bose babaye intwari. N'abarebye mbona bafite utuntu tw'imbaraga, cyangwa se bafite ubushake bagaragaje, bafite ukuntu bagiye bagaragaza ishyaka. Imana irangije ibagirira neza. Ariko wanditse urwandiko yahamije ko ibyo byose babikuye ku kwizera. Yesu ashimwe cyane. Ariko navuze ntoya ibintu aba bagidiyoni tubihorere, n'aba ba Aburahamu tubareke, bagerageje gukiranuka cyane. We reka turebe uyu muntu witwa Rahabu. Amen. Kwizera kwarokoye Rahabu pe. Gusa nigeze yihana umumaraya, wenda yabwihanye nyuma amaze kwizera, cyangwa se ntiyanabikoze. Ariko kwizera kwamurokoye kwatumye atarimburanwa n'abantu b'i Yeriko. Igitabo cya Yosuwa igice cya 2 hatubwira niho havuga iyi nkuru. Muri Abisirayeli bava mu Egiputa banyuze ahantu 3 honyine. Banyuze ku nyanja itukura, no mu butayu, no mu gikombe cya Yorodani. Naho ngaho mu butayu niho basirikiriye imyaka 40, ariko bageze hano mu gikombe cya Yorodani bamaze kuyambuka bagombaga guhindura igihugu niko itegeko ryavugaga. Yosuwa rero arangije atoranya abatasi ngo bakujya gutata icyo gihugu. Nyine bari bamaze guhindura inyuma ya Yorodani gusa, bakeneye no guhindura n'ahandi. Yosuwa atuma abatasi 2 aho ati mugende mutata igihugu cyane cyane mu Yeriko. Amen. Haleluya. Cyane cyane mu Yeriko. Ariko rero ntabwo iki kintu Yosuwa yapanze kiri muri Yosuwa 2 guhera ku murongo wa 16 niba ntibeshye. Ntabwo iki kintu ari ubwa mbere cyari kibayeho. Oya, mu kubara igice cya 13 hatwerekana none kandi Imana y'ubwayo ibwira Mose ikabwira iti toranya abatasi 12, nurangiza ubahereza Kanani bajye gutata. Mubanze mumenye ko n'igihugu mbajyanamo gitandukanye n'ubu butayu, kinatandukanye n'igihugu cya Egiputa. Barangije abo batasi baragiye igice cya 13 cyose batubwira abo batasi barimo n'ukuntu bagiye batoranya abantu b'abatware. Murimo murabyumva? Mu miryango 12 bagiye batoranyamo abantu b'abatware. Ntabwo bapfuye kuza ngo bayore Mutabazi, bayore na Godfrey, bayore n'abandi biboneye bose. Bateruyemo abatware. Barangije igice cya 13 cyose bakirangiza bavuga barimo n'ukuntu bagiye gutata. Ntabwo batase umunsi umwe,
bazengurutse iminsi 40 n'amajoro 40. Mose yari yababwiye ati nimugende ngo mutate gusa ngo muzaze mutubwire ibintu bidafite ibimenyetso, muzazane proof zifatika. Igihugu kirera ntikera, muzazane imbuto zacyo turebe. Igihugu kirarinzwe ntikirinzwe, muzabimenye muze mubitubwire. Amen. Haleluya. Barangije rero baragiye igice cya 13 cyose, 10 muri bo ngo bazanye inkuru z'incamugongo na 2 muri bo bazanye inkuru zikomeza abantu. Amen. Aba bantu babaze inkuru z'incamugongo bavuze ngo iki? Baravuze ngo igihugu twanyuzemo tugitata ni cyiza, kirera 100%, kirimo mbese ibyiza byose dukeneye. Ariko buriya rwose mw'abakirisitu mwe mujye mugerageza, niba nuzajya ubarira umuntu inkuru nziza ntukagire urenzaho akantu ka ariko. Aka kantu kariko rwose kicirira. Buriya njya gufotora Abisirayeli bakibabwira ngo igihugu ni cyiza, bati wow tuzajya turya tunanywa. Bavuga bati igihugu rwose twakibonye kirera, kirimo amatungo, imvura iragwa, ibintu ni byiza. Njya nshushanya ukuntu banezerewe bakitera hejuru bati rwose. Hanyuma barangiza abatware b'Abisirayeli batariko rero mwe muretse kubyina. Twabonye abagabo banini bitwa Abanaki, igihugu cyabo cyose twabonye kigotesheje inkiki, nituzabona aho tunyura. Inzira ihari yo kunyuramo ni irembo, kandi iryo rembo urwoye gare kuba barifite niryo bazarinda ryonyine. Ibiteraniro ryose ricura umuborogo, ibintu bibazo, abantu barivovota, abantu barijujuta. Ariko ibintu nubwo tubisoma njya numva tutabyumva neza. Ntabwo mwe murabona abantu bijujuse kandi bijujutira umuntu. Muzarebe ngo niba warigeze nko kwitabira nk'inama nka gitifu akavuga nk'ibintu ntibabyumve neza, abantu batangira gusakuza bakayogayoga bakavuga cyane, kandi bose bafokasinga ku kintu kimwe. Iteraniro ry'Abisirayeli rero naryo ryabaye nka gutyo. Barangije abantu barijujuta, abantu bavuga Mose nabi n'ibindi. Harangije haguruka. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe rwose. Tugire gutya. Haleluya. Kalebu na Yosuwa baravuga ngo ibyo aba bantu bababwiye byose nibyo. Biriya bigabo n'ibinini n'igihugu kigoteshejwe inkike z'amabuye n'ibindi bidutsinda biriyo. Rwose ibyo bababwiye nibyo. Yego. Nuko bavuze ati rwose igihugu twanyuzemo dutata, ibyo abagabo babwiye nibyo. Atari ko hari ikindi birengagije kubabwira. Bariya abagabo ntabwo bagifite ikibakingira. None ahangaha tutiriwe tuzuyaza, mureke tuzamuke tubatere kandi tuzabarya nk'umutsima. Haleluya. Haleluya. Amen. Iteraniro ryose ntabwo ryigeze ryumva Yesuwa na Kalebu bategetse ko babatera amabuye. Muzabisome mu gice cya 13. Cyokora ntibayabateye kubera ko nyine Imana yari igaragaje ngo ubwiza bw'Imana bwahise bwitabura. Igice cya 14 rero habaye mudukoryo dutego. Muzasome muzase. Najyaga nsoma nkavuga ntababisere bari fake pe. Bahise bapanga plan ebyiri nyuma yo kumva ibyo bintu. Iya mbere yabaye yo gusubira mu Egiputa. Muzasome igice cya 14 cyo kubara. Iya mbere yabaye yo gusubira mu Egiputa. Iya kabiri yabaye yo guhita bazamuka bakajya mu gihugu cy'Ikanani batajyanye n'Uwiteka. Nukuri muzamfashe mu gisome muzaseka rwose. Umurongo wa 37 w'igice cya 14 havuga ukuntu ababaze iyo nkuru bapfuye, bahise bicirwa na mugika imbere y'Uwiteka. Hanyuma bamaze gupanga gusubira mu gihugu cya Egiputa, ngira ngo baravuze bati twaba tubaye abaswa pe, baduseka n'Abanyegiputa batubonye, noneho bajya badukoresha uburetwa ntitwabakira. Ahubwo abandi bazana igitekerezo bati noneho muze tugende twigabe ibintu byo kugendana n'Imana. N'ubundi yadukatishije hariya hantu imyaka 40, twabaye abaswa kuba tutaragiye, kuko Imana yabazengurukije mu butayu imyaka 40, ikagendesha inkingi y'umuriro n'iy'igicu, ikagumya ikata ahantu hamwe imyaka 40 irashira. Baravuga bati twabaye abaswa muze tugende. Mose abagira inama, arababwira ati rero bene data, ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana mwe kuzamuka ngo mugende, kubera yuko Uwiteka atari kumwe nabo. Abantu ngo barabyanga, barangije barifata barazamuka bati turagiye turahatera turahahindura n'ibindi. Baravuze buriya wasanga muri bo harimo n'abavuga ngo Imana yarabivuze. Ba Mose mu byanditswe birimo n'Imana yavuze ngo tuzagihindura. Barangije barifata baragenda batajyanye n'Imana. Reka mvuge gutyo, bagezeyo ngo abantu bitwa Abamaleki barabasanganiye, barangije barabanesha. Abari bagiye bigabye, abari bagiye batajyanye n'Imana barahindukiye n'ubundi baragaruka. Yego
iyo story rwose iri mu gice cya 14 cyo kubara. Uyisomye wakumva ukuntu turaza kubihuza n'ikintu bita kwizera. Wakumva ukuntu kwizera kwacu kujya kutuvangavanga. Reka mvuge gutyo, abantu batamenye Yesu neza, kwizera kutuvangavanga kukadukoresha amafuti. Yego ariko hari umurongo umwe nakunze, umurongo wa 44 w'icyo gice cya 14 ngo barazamutse baragenda. Mose amaze kubagira inama banze ngo baragiye, ariko Mose n'isanduka y'Uwiteka baguma aho ngaho. Ibyo kandi bigahita binyibutsa ijambo Paul yabwiye Timoteyo ati mu minsi y'imperuka hazaza abantu bameze gutya na gutya, bafite ibyaha, bikunda, bakunda imiya, bakunda kwirarira, bafite ishusho yo kwera ariko bakana imbaraga zabo. Yamubwiye ibintu nka 20, arangije amubwira ati ariko Timoteyo we, abo ngabo nta kindi witayeho, ujye ubatera umugongo. Haleluya, amen. Ntekereza nka Mose, umuntu w'umuyobozi, ubu ntiyatekereje akavuga ati ariko ubu bizavugwe nintajyana n'aba bantu bakijyana bagatsinda, ubu ntibazaduseka. Ariko byarangiye asigayeho kubera yuko batajyanye n'Imana. Hari reality imwe iri muri ibi bintu, ryari isezerano ry'Imana ko bazabona igihugu, ariko bagiye batajyanye n'Imana kubwo kwizera guke kwabo, barangije baratsinda. Yego, dufite amasezerano menshi, ariko nituba tudafatanye akaboko n'Imana Yesu wacu, nituba tutari kumwe nabo, n'ukuri kose pe nta na kimwe kizagerwaho. Aka kanya Yesu wacu yabambwe ku musaraba aduhereza ubugingo, cyangwa se duherwa ubugingo muri we, ariko nituba tutari kuri we, nituba tutari muri we, nituba tutagendana nawe, nituba tutamufite, nta kintu na kimwe kizakoreka, nta kintu na kimwe kizakunda. Abantu benshi tujya twibeshya cyangwa se tujya twirengagiza, hari amasezerano menshi Imana iduha ari muri Bibiliya, ariko ameza menshi mbona ari mu isezerano rya kera. Nzakugenda imbere, hataringaniye maringanize, ntanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe, witinya Yakobo wunamiye umugaragu wanjye natoranije, n'ibindi mwese murabizi. Ariko biriya bintu pe ni ibyo Bisirayeli 100%. Turemeranya? Biriya bintu byo mu isezerano rya kera ni ibyo Bisirayeli 100%. Ariko biriya bintu bitwinjiraho bigenze bite? Biriya bintu nta handi bijya binyura kugira ngo bikugereho, nuko binyura muri Yesu. Amen. Haleluya. Biriya bintu kugira ngo bigere ku muntu w'uyu munsi utari umwisirayeli, utari umuyuda, nuko binyura muri Yesu. Nubango without Jesus biriya bintu si ibyawe, ariko muri Yesu azakujya imbere, hataringaniye haringanize. Muri Yesu atanga ingabo nyinshi zigapfa. Muri Yesu nunyura mu mazi ntazagutwara, n'umuriro ntuzagutwika. Amen. Haleluya. Abisirayeli rero babanye inkuru z'incamugongo, baranebwa cyangwa se bibakoresha ari amakosa yose. Yosuwa ku nshuro ya 2, igitabo cya Yosuwa igice cya 2, nanone Imana itegura ikintu gisa n'icyambere, reka mvuge gutyo, cyo gusubira gutata. Ahantu bakwereka umuntu yahigira uburyo Imana itagicibwa intege n'ibintu. Imana yapanze plani, reka mbivuge gutya, Imana yapanze plani, imaze kuyipanga isaba ibibazo. Nitwabibonye se kubara 13 na 14, ni Imana yabitekereje, ni nayo yabwiye Mose ngo yereza abantu. Gusa byajemo ibibazo, hanyuma ariko byarangiye n'ubundi Imana buri iratsinda. Igihe cyose Satani agaragara akora, ariko ni Imana iratsinda, turaza kubibona. Hanyuma Imana itegura nanone ikintu cya 2 gisa na cya kindi cya mbere. Igira inama Yosuwa, iramubwira iti Yosuwa we, wowe kabyarawe rero niwite kuko ubwa mbere byabyaye ibibazo, niwite yuko ubwa mbere nohereje abantu bakaza babara inkuru z'incamugongo. Oya, ahubwo wowe ugiye gukora iki? Fata abantu nanone, cyokora ntutoranye 12, noneho utoranye 2 ubohereze gutata igihugu. Baragiye rero igihugu baragitata, ngo cyane cyane batasiye Yeriko. Yego. Yosuwa igice cya 2 muzahasoma. Bamaze gutata igihugu cyose, bamaze bakigera Yeriko, twabisomye ko Yeriko wari umurwa ufunze ahantu hose. Ibihugu bya kera cyangwa se n'ubusinzi niba bikibaho, abantu babaga bafite impungenge z'umutekano muke, bafataga igihugu bakakizengurukisha korotire kandi ndende, ku buryo umuntu atabona aho yinjirira ajyamo. Bagasiga irembo rimwe, ku buryo baterwaga iryo rembo barifungaga bakigumiramo imbere, cyangwa se uburenzi bwose bakabushyira kuri iryo rembo, ku buryo babaga bizeye sekirite iturutsemo aho ngaho. Hanyuma Yeriko rero naho hari hafunze. Hanyuma sinzi tekinike bari abatasi 2 bakoresheje, barangije binjira muri Yeriko. Buriya kubera ko batari biteguye urugamba, bashobora kuba hari hakinguye, hari muvuma nk'uko zisanzwe. Hanyuma
bamaze kwinjira muri Yeriko bakiriwe nande n'uyu mugore witwa Rahabu cyangwa se uyu mumaraya. Rahabu uyu nguyu yagize amahirwe, reka mvuge gutyo, kubera iki? Yari atuye iruhande rw'inkike cyangwa se inzu ye yari izamuriye kuri korotire. Mujya mubona ukuntu barandirodi bacu bubaka mu rwego rwo gufata neza ubutaka bwabo, ku buryo korotire azamuriraho inzu, ku buryo ushobora guca mu idirishya ugahita ugwa inyuma. Na Rahabu nuko nguko yari yubatse, kuko bariya bantu arimo basubizayo yabacishije mu idirishya abamanuza umugozi bagwa inyuma y'inkike bahita bigendera. Na Rahabu rero naho yari atuye kandi yakoraga uwo mwuga twawuvuze. Bahise rero bahingukira aho ngaho, arangije ngo arabafata abacumbikira, abashyira mu nzu, baraganira n'ibindi. Hanyuma baganiriye iki, nyine bakoze misiyo yabazanye. Baramubaza bati se iki gihugu bimeze gute, umuntu yacaye ase ni Yosuwa yari yabwiye ati mumenye hari amaboko make na hari menshi, mumenye. Baramubajije byose arabibasobanurira. Yarababwiye ngo ni ukuri iki gihugu rwose mwaduteye ubwoba pe, twese twumvisha ukuntu inyanja yacitsemo kabiri, twese twumvisha ibyo mwagiriye abami bo hakurya ya Yorodani. Twibukiranye ko hari ibihugu bitatu byari byatsinzwe inyuma ya Yorodani, Abamowabu n'Abamori n'abandi nka bose. Bati twarabyumvise rwose, none rero abari aha bose dufite ubwoba ku bwanyu, n'ikimenyimenyi dore umurwa urafunze. Arangije maraya aravuga ngo ariko rero jyewe ndabizi neza rwose, mushu iki hano hantu dutuye muzahasenya, muzanaharimbura. Aravuga ati ariko munsezeranye ko umunsi muzaza mugakora ibyo bintu muzarokora jyewe n'umuryango wanjye. Bagabo baramubwira ngo kubera yuko ukijije ubugingo bwacu. Mbere gatoya abantu b'i Yeriko bahise bamenya ko hari abantu binjiye mu mudugudu wabo, kuko irembo ryari rimwe, kubimenya byari byoroshye. Bakomanze kwa maraya, munyihangane ndi gukomeza nkoresha maraya, bakomanze kwa Rahabu aravuga ati kambayeho, barabimenya. Azamura bagabo abashyira hejuru y'inzu, arangije abarenzaho ibintu by'imigwegwe n'ibyatsi. Arangije abwira babana ati jyewe rwose abantu baje simbihakana, atari ko bongeye bagiye nenda kuryama. Bagabo baramubwira bati ukuntu wasevinze ubuzima bwacu. Barebye uburyo nyine yabatabaye yitanze, nawe yari yashyize ubuzima bwe mu kaga. Natwe nituza ntabwo tuzakuriba. Hanyuma ibyo bintu byose tuvuze Rahabu yakoze, twasomye ko yabikoreshejwe n'iki? No kwizera. Kandi twabonye plan y'Imana ya mbere iri mu kubara igice cya 13 na 14 yarajemo ibibazo, reka mvuge gutyo. Abantu bagiye gutata igihugu ntibazana inkuru nziza, ariko nanone Imana itegura indi plan ya kabiri ijya gusa n'iya mbere. Amen. Iyo plan ya kabiri hakiriyemo umuntu, yego hakiriyemo Rahabu, cyangwa se uwo mugambi wa kabiri Imana yateguye yo kujya gutata, hakiriyemo umuntu witwa nde? Rahabu. Imana ibaho umugisha cyane. Ibi bintu rero mu nkundire tubihuze n'ijambo ry'Imana, cyangwa se tubihuze n'umugambi w'Imana wo gucungura umuntu, kuko Bibiliya yose yanditswe ku ntego imwe, gucungura umuntu n'Imana, kwiyunga n'umuntu, guhera mu itangiriro kugeza mu byejo. Igitabo kitarimo iyo ntego cyangwa kitagaragaza Kristo, icyo ntabwo kiba muri Bibiliya. Hanyuma turebe plan y'Imana ya mbere isa n'iyaje n'ibibazo cyangwa se itaragize inyungu. Iya mbere muzarebe Imana yaremye Adamu, imuremera ibintu bitatu. Intego yari ifite n'eshatu irema Adamu. Icya mbere avuze ngo tureme umuntu ase natwe, yego amen, agira ishusho yacu, batware n'ibindi. Murabizi inyanja n'amazi n'ibindi. Iyo yari intego ya mbere y'Imana, kuturema mu ishusho yayo, tugasa nayo. Ku mugoroba babitwigishije. Amen. Haleluya. Ariko mu by'ukuri hajemo ibibazo. Byarangiye umuntu Imana yahaye ubutware atabukoresheje, kuko ubutware Imana yarabuduhaye. Muzasoma itangiriro 4, Imana ibwira Kayini mu mutima we hazamutsemo ishyari. Imana iramubwira iti Kayini, nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nibitagenda gutyo ibyaha byitugatugira ku rugi rw'umutima wawe, ni wowe bishaka, ariko ukwiriye kugira iki? Kubitegeka. Minizi dufite ubutware bwo gutegeka ibyaha n'ibindi bintu byose. Imana yaturemeye iyo ntego ya mbere. Iya kabiri mu nkundire mpite nyisorezaho, niyo kuzabana nayo iteka ryose. Twavuze ko umugambi w'Imana wacu wo kuzabana nayo, tubona Matayo igice cya 25 guhera ku murongo wa 31. Ubwo umwana w'umuntu azaza, amahanga yose azateranirizwa imbere ye, arobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama zizajya iburyo, ihene ibumoso. Abari iburyo azababwira ati abari iburyo ni za ntama, zibwira ati nari nshonje muravungurira, nari mfite ibibazo murabikemura, none nimuze mujye mu ijuru ryabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Haleluya. Uwo murongo n'ukuri numva uhita umishirura ikintu gikomeye, yuko abantu twese, abantu bose
twatunganirijwe ijuru kandi ryatunganijwe kera cyane mbere yuko Imana irema ibyo tuzi byose yaremye. Amen. Abari ibumoso nabo azababwira ati namwe ntimwakoze ibi n'ibi n'ibi, nimujye mu muriro watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be. Yego, murumva ukuntu abantu bazajya mu muriro utari uwabo. Muzasome rwose, ntabwo ndimo kubabeshya, ni kwanditse. Bazajya mu muriro utari uwabo. Imana yaturemeye kuzabana nayo ibihe byose. Amen. Kandi plani yayo ya mbere kuri Adamu yajemo ibibazo, nuko plani y'Imana ya mbere hano ku Bisirayeli yajemo ibibazo bikarangira n'abantu bivovose, bamwe bagapfa n'ibindi n'ibindi. Ariko plani y'Imana ya kabiri, haleluya, haleluya, plani y'Imana ya kabiri yo gucungura umuntu cyangwa se ya Yesu harokokiyemo twebwe. Yesu ashimwe cyane. Nuko nano plani y'Imana ya kabiri harokokiyemo uyu muntu witwa Rahabu. Twese tuvuge ngo amen, amen. Nuko nguko rero byagenze. Plani y'Imana ya kabiri ku Bisirayeli harokokiyemo uyu muntu witwa Rahabu. Amen. Arokowe n'iki? Kwizera. Haleluya. Twabisomye ko kwizera ariko kwatumye arokorwa. Ntabwo kuba Imana yarateguye plani ari byo byaje ngo bihite bimurokora asinziriye. Kwizera niko kwagize ibiki, niko kwamurokoye. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ntabwo plani y'Imana ya kabiri yaje ngihita imwitura hasinziriye. Oya, kwizera niko kwagize ibiki, niko kwamurokoye. Plani y'Imana ya mbere yaje mu bibazo, reka mbivuge gutyo. Plani y'Imana ya kabiri yiteguye kugukiza, yiteguye kunyiza ningira ibiki, nizera. Kwizera kwarokoye Marayu Rahabu ari Marayu. Kwizera rero Imana, kwizera Yesu kurokora abantu. Amen. Kwizera Yesu kugira ibiki, kurokora abantu. Turi mu ntego muri iki cyumweru. Filipo yabwiye Natanayeli ati uwo abahanuzi bavuze, uwo Mose yanditse, uri mu mategeko, uwo ba Yesaya bavuze, twamubonye ni Mesiya umwana w'Imana. Natanayeli ati ndakurahiye i Nazareti ndahazi, nta bintu bishinga bibayo, nta bantu basobanutse bavayo, nta cyiza cyahaturuka. Filipo ati amushwa ngwino urebe. Amen. Haleluya. Ariko mu bundire tugiye gusoma umurongo tugiye gusorezaho, Yohana igice cya mbere, umurongo wa 46 niho tumaze iminsi. Reka tubuhereho. Abataragerayo munkurikire mbabwire. Amen. Abataragerayo murankurikiye. Haravuze ngo Natanayeli aramusubiza ati mbese Nazareti hari icyiza cyahaturuka? Filipo aramusubiza ati ngwino urebe. Yesu abona Natanayeli azahari, amuvuga ati dore Umwisirayeli nyakuri udafite uburiganya. Natanayeli aramubaza ati wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi w'umutini nakubonye. Natanayeli aramusubiza ati Rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisirayeli. Yesu aramusubiza ati mbese wijejwe nuko mubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini? Uzabona ibiruta ibyo. Kandi arongera aramubwira ati nukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse, abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamumanukiraho. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu murongo wa nyuma niwo tugiye gusoreza wa 51. Turi kuri topic cyangwa se ibyo twavuze byose bikubiye muri iyi nteruro yitwa ko kwizera kurokora. Filipo na Natanayeli bose bari batuye hano hantu hitwa i Galilaya. Israeli yari igabanyijemo intara eshatu: Galilaya, Yudaya na Samariya. Aba bose rero barabo mu majyaruguru i Galilaya, ni naho Yesu yaturutse. Hanyuma rero Filipo amaze kumenya Yesu, amaze gusobanukirwa neza Yesu, atagishidikanya rwose. Twavuze ko kwizera ari ukumenya neza Yesu udashidikanya. Amaze kumusobanukirwa neza atakiri gushidikanya, yagiye guhamagara mwene wabo witwa Natanayeli ati twamubonye, ashyiraho n'utundi tuntu two kugira ngo abyemere neza, uwo bahanuye n'ibindi. Natanayeli ati ndabizi i Nazareti nta cyiza cyaturukayo. Ariko njye nimagina Filipo yatavuga ati ariko wamugani ko Galilaya tabara abantu tuhazi, nta n'intwari hazi. Ubundi ibi bintu ndi kuvuga nibyo. Ndagira ngo babwire ngo kwizera no kumenya Yesu udashidikanya. Haleluya. Ikizatuma tuvuga Yesu ijana kurindi, kizatuma tuvuga Yesu batubwira ngo Yesu wacu nta kigenda, nuko tuzaba twizeye neza. Amen. Nuko tuzaba tumuzi tudashidikanya. Hanyuma maze kubimwemeza bafatanya akaboko bajyana kureba Yesu. Bagitunguka Yesu ngabona Natanayeli aramubwira ati dore Umwisirayeli nyakuri udafite umuryarya muri we. Natanayeli ahita avuga ati wabonye ute? Byagenze bite? Yesu
aramuhamagara ubwo ari munsi y'umutini nakubonye. Natanayeli nta kundi kurashya imigeri, nta kundi kunanirana, uwemeraga ko i Nazareti nta cyiza kibayo, nta ntwari ibayo, nta muntu ukiranuka wahava, aravuga ati Rabi uri umwana w'Imana. Haleluya, amen. Natanayeli nawe yizera Yesu kandi adashidikanya rwose, amen. Yesu arangije abaza Natanayeli ati Natanayeli urizeye? Ati cyane. Namwe mwese muranyizeye? Bati cyane rwose turakwizera umwana w'Imana. Niho Yesu ababwira rero uyu murongo wa 51 wavuze ngo, uyu murongo wa 51 wavuze ngo nibyo yego, uyu murongo wa 51 wavuze ngo kandi arongera aramubwira ati nukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse, abamarayika b'Imana bazamuka bava ku mwana w'umuntu bakanamumanukiraho, amen. Nakunze mvuga ko uyu murongo ari wo ngiye gusorezaho, ariko noneho mugezeho. Yesu amaze kubona bamwizeye, Yesu amaze kumekinga sure ko bamwizeye, na Natanayeli wavugaga ko i Nazareti nta cyiza kihava nawe amaze kumwizera, na Filipo wamuzanye n'abandi bose bamaze kumwizera, arababwira ati nukuri ndababwira yuko umunsi umwe muzabona ijuru rikingutse, abamarayika bazamanuka baze ku mwana w'umuntu, abandi bazazamuka. Yesu ashimwe cyane. Muribuka Yakobo yarose inzozi, abona urwego rushinzwe ku butaka rukagera mu ijuru, abamarayika bazamuka abandi bakamanuka. Ibyo yabirose amaze kwiba umugisha we, kandi ntabwo yari yakabyihanye. Twese twabiririmbye ku mugoroba iriya ndirimbo ya 251 munsi y'umusaraba. Twaririmbye ko uwo musaraba wabaye ihuriro ry'ukuri n'urukundo by'Imana ihoraho. Twavuze ngo twibutse inzozi Yakobo yigeze kurota, maze kuzivuga ntabwo nzisubiraho. Umuririmbyi ati uwo musaraba umbereye nk'urwego runzamura rukangeza mu ijuru. Ndagira ngo mumenye iki kintu rwose, ntabwo abamarayika bavaga mu ijuru bamanuka baje kuri Filipo wizeye, nta nubwo baje kuri Natanayeli wizeye, baje bamanukira kuri nde? Kuri Yesu. Kandi bazamutse bava kuri nde? Kuri Yesu. Reka mbabwize ukuri kose, inzira ijya mu ijuru ni imwe yonyine, inzira igera mu ijuru ni imwe yonyine, kuko abo bose bamanukiye kuri Yesu, ntabwo bamanukiye kubizera. Uretse guca muri Kristo wenyine, niho honyine hari connection yacu n'ijuru. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Kwizera rero uyu Yesu ukamutuza muri wowe, ukamubika muri wowe, ukamumenya neza udashidikanya, nibyo byonyine bizakurokora. Yahishuriye Yohana mu byahishuwe igice cya 3 ririya torero ry'Isarudi, aravuga tunesha ntabwo nzahanagura na hato izina rye mu gitabo cy'ubugingo, ati ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Yesu numwizera ntabwo uzapfa na gatoya, nta nubwo uzava mu gitabo cy'abantu bafite ubugingo, ati ahubwo nyuma yo kuryandikamo ntibizarangiriraho. Naza mu ijuru nzahaguruka murepresentinge imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Ntabwo Yesu azababwira ngo uyu muntu yari umuhanga, uyu muntu yari azi kuririmba, uyu muntu yari azi gucuranga, yabwirizaga neza. Oya, ntabwo ari uko azarepresentinga azavuga ati Data we namwe bamarayika mwababonye? Bati twababonye. Abangaba bose ni abanyizeye, tuvuge ngo amen, amen. Imana ibaha umugisha. Uwizera Yesu nta kintu ashobora kuba. Ndagira ngo mbabwire ngo kwizera nicyo ngicyo, ni ukumenya Yesu ukamutuza muri wowe. Kandi cyatumye abakera bahamywa nuko bari bagufite. Abantu bose bazarimbuka bakajya mu muriro w'iteka ryose, ntabwo bazapfa mu muriro, bazashya iteka ryose. Niko muri Mateyo avuga. Ntabwo ari uko bazaba barakoze ibyaha kukurusha, nta nubwo bazaba ari uko bari abapagani kukurusha, bazaba bazize ikintu kimwe, ko batizeye Yesu gusa. Iki tugeza mu ijuru ni ukwizera Yesu. Ikirenze ku kwizera Yesu, aravuga ati nimumara kuza abarushye n'abaremerewe muze baruhure, nimurangiza ntabwo bizarangiriraho, ntabwo muzanyizera gusa, oya muzatangira urugendo rwitwa gutya, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Haleluya, amen. Ngo nitumara kwizera Yesu, nitumara gutura muri we, tugendana nawe urugendo rwo kumwigiraho, tukamwigiraho ku ngeso, tukamwigiraho ku bikorwa, tukamwigiraho ku mivugire, tukamwigiraho ku myambarire, tukamwigiraho kuri guca bugufi n'ibindi bintu byose. Amen. Kwizera Yesu nuko nta yindi nzira izaturokora urupfu rukomeye, niyo
no kwizera Yesu. Aka kanya n'umwizera uraba wandikishije ikijya mu ijuru, uratangira urugendo rwo kumwigiraho gusa. Amen. Ibindi byose azuko azabigenza kuko abazapresenta abazaturira amazina yabo imbere ya data n'abamwizeye. Amen. Reka mbabwire ikintu kimwe ngisorejeho. Umusaraba murawureba, ndamutse nciye umurongo uhagaze n'undi utambitse murabibona. Murimo murabibona? Yes. Twese tujya tubyiga cyangwa turabyigishwa yuko mu isezerano rya kera hari urukuta rutandukanye Imana n'abantu. Urwo rukuta nta rundi wari wararukuriye ni Satani. Satani amanuka mu ijuru. Yesu yabwiye abigishwa ati nabo andika ati umurezi wanyu Satani ahora azerera ameze nk'intare ivuga. Arangije ibyo byose bitwumvisha ukuntu Satani yari yarakereye urukuta rukomeye. Satani ngo ari kumanuka ava mu ijuru yaciye umurongo utambika mu kirere. Sinzi niba muri kubona mu kirere uwo murongo. Murimo murawureba nuko nanjye njya ndeba zayikweta ngo zica muri Uganda kandi ntazi. Hanyuma Satani aca uwo murongo mu kirere. Ntabwo mbabeshya yarawuciye, ndifuza ko mureba nuko tubona zayikweta ziba yose muri Uganda kandi ngicaye, ariko turabizi ko ngo ari hinyuma. Hanyuma Satani uwo murongo yarawuciye. Muzasome Daniel asenga, yatangiye ku itariki ya mbere, igisubizo kimanuka ku itariki ya mbere, cyamugezeho ku itariki ya 21, hashize iminsi 21 asenga. Izo mbaraga Satani yaragiye zikereye mu kirere, aho kupita umurongo utambitse ku buryo washyize urukuta rukomeye hagati y'abantu n'Imana. Uretse Imana yarurengaga ikaza kuvugisha abantu, nta muntu warurengaga agasanga Imana. Yego, ariko twabyigishijwe ku mugoroba ko Imana yari yarapuraninze kera, ndetse kera cyane, uburyo iziyunga n'umwana w'umuntu. Icyakora hariho uburyo bw'agateganyo cyangwa bw'inzibacyuho bwo gutamba ibitambo, ariko ibyo nta na kimwe byashoboye. Hanyuma muri wa murongo utambitse, sinzi niba mukiri kubona nk'uko mwatangiye mureba, muracyawureba mu kirere. Imana data wa twese yarebye umuntu, irangije imanuriramo umwana wayo, araza ibyari mayinazi bibiki plus. Amen. Amen. Imana ibahumugisha. Ibyari mayinazi byabaye plus. Ariko ukuntu njya mbishushanya ni uku gukurikira. Murumva inzira iturutse mu ijuru igera ku butaka ni hahandi Yesu yamanukiye gusa, sibyo? Hirya n'ubundi biracyari munsi ya wa murongo utambitse. Murimo murabyumva ra? Ubango hari umurongo uhagaze hano, ariko hirya n'ubundi sitira umurongo uracyagize ibiki, uracyatambitse. Niba utari ku musaraba neza, n'ubundi uracyari munsi y'umurongo ugira ibiki, utambitse. Amasengesho usenga agarukira munsi ya wa murongo. Ibyo uhimbaza, ibyo protocol, indi mirimo yose iri munsi ya wa murongo, kandi niko kuri 100%. Ariko niba neza warizeye Yesu ari muri wowe, atuye muri wowe, uhagararanye nawe 100%, ibyo ukora byose birazamuka bikagera imbere y'Imana. Amen. Nta kindi rero Yesu agiye kurokora, nta kindi Yesu azarokora, nta n'ikindi yarokoye, ni twebwe n'ibyacu byose. Iyi mirimo dukora niba atari muri we, niba tutaramwizeye, biri munsi y'umurongo, ni ikibazo gikomeye. Kugira ngo birokoke bijye mu ijuru, ni ukuhagarara ku musaraba. Nta kindi kizabikubwira. Nabivuze, kumwizera ni kimwe no kumwigiraho ni kimwe. Mukristo ku musaraba yarawitegereje, ibyaha bimuvaho. Abagabo 3 baraza, uwa mbere yamwambitse umwenda mushya, undi amuha urwandiko, undi amushyira ikimenyetso ku gahanga. N'ibyo bintu 3 umuntu akura ku musaraba. Iyo wahageze, urwandiko ni ikintu kiri spirituel utapfa kumva, ariko nukubashwa neza kuzajya mu bwami bw'Imana. Jewe ndishuba ko nzagenda. Imana sinzi uko izabigenza, ariko nzajyayo nizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, kandi tugendana urugendo rwo kwezi. N'urwo rwandiko duhabwa, nta kintu kubashwa kuzajya mu ijuru, ko yaruhawe rufatika, ariko azerekana ageze ku marembo. Ikindi ni icyo kimenyetso kidutandukanya n'abantu batizera. Ikindi ni umwenda mushya yamwambuye uwo yigaraguranye. Ikindi ni ukwiyambura ibyaha bituremerera, tukambara ubwiza bwa Kristo, tugatandukana n'abo twari turimo. Imana ishimwe. Kwizera Yesu niko kukurokora konyine, ibisigaye Yesu azabikora. Turanya kwizera kwarokoye maraya Rahabu, yari umumaraya ukomeye. Abantu bose bararimbuka bo muri uriya murwa, n'uwarokoye imyenda yabo nawe yapfuye nkabo. Akanya muramwibuka, yafashe imyenda n'utuntu twizabuka duke, n'uwarokoye ibyo yapfuye nkabo. Ariko maraya yaraharokokeye kubera yuko yizeye. Mu nkundire kwizera tugusobanukire, ni ukumenya Yesu utamushidikanyaho, n'umutuza muri wowe uyu munsi. Yababa we, ibisigaye byose azabyikorera. Reka murundi ubugingo urabufite, ijuru urarifite, n'ibindi byose bibonekera muri we birahari. Kwizera Yesu kurarokora, kwizera Yesu kurarokora. Niba utarishuba neza kuzajya mu ijuru, umenye neza ko utaramwizera.
hari ukuntu dusenga ariko umuntu akaba atabishwa neza, ariko wamwakira umubwira ati uri mu mutima wanjye, usigara umubwira ati noneho nyeza kandi ninjya no gupfa noneho uzanyeze by'akarusho twibanire mu ijuru. Kwizera Yesu nuko ngo niba urishuwa neza kuzajya mu ijuru uri ku musaraba rwandiko rufite, niba utarishuwa neza ntabwo mvuze ngo ufite garanti yo kudakora ibyaha, oya ukigwamo ariko byo kukigwamo, ariko urishuwa kuzajya mu ijuru ndetse uhita ukirukanira kure yawe. Kandi nta muntu wizeye Imana twabonye arimbukira mu byaha, babikoze babiguyemo barabyihana bajya mu ijuru, basokuruza ba Dawudi n'abandi. Kwizera Yesu nuko kuzasegura ubuzima bwawe. Niba utarishuwa kiracyari ikibazo, mwizere umutuze muri wowe, ibintu bizaba 100%. Nta bimenyetso twakora byagaragariza Yesu ko tumwizeye, ariko ubwo tugiye gusenga umutima wawe rwose, niba utari wari urishuwa kuzajya mu ijuru, niba utaramurikiwe n'ijambo ry'Imana ibindi bihe byose, aka kanya urimenye urituze muri wowe, Yesu abe muri wowe uhereye none n'iteka ryose. Kandi aka gatariki rwose ukanditse ahantu byaba ari sawa, nidusenga uzamura ikiganza cyawe dusenge, tubwire Yesu tuti rwose tuzabana nawe, turabishaka turabyifuza. Kwizera niko kurokora, kwizera Yesu kurarokora. N'abandi muzababwire gutyo, nabo muzamenya, nabo muzabyara muzababwire ko kwizera Yesu kurokora. Muhaguruke dusenge Imana. Ibyo rero tugiye gusenga, ariko icyo cyifuzo ntikigucike rwose, Satani ntakikunyage. Turagushimiye Mwami Yesu, uri mwiza, turagukunda. Kukwizera kurarokora, byarokoye maraya kwizera, abakera barabikora kwizera. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe turakwinginze kubawe, ubwami bwawe bwose, ibyo ukunda bikorwa mu isi. Data wa twese uri mu ijuru, imitima yacu ikennye n'ibyo biduhaye, urakoze hano turatwira umusaraba. Nanjye ndaguhimbaje, nanjye ndakuragije, wowe twumvira muri iri jambo, tube abana bawe twese, dusenge imbere yawe. Kandi turagushimira Yesu, turagushimira kuraje ugacungura ubuzima bwacu, turagushimira kuraje ugacungura ubugingo bwacu, turagushimira Yesu yuko kwizera gusa ariko kuturokora ibyaha. Wongere kudukiza, wongere kuturokora.